Ikindi kigero si ubwo, ikindi kirori cyabaga kiri bukurikireho cyabaga ari Umwana iki? Yasohotse, nyina amaze amezi ku kiriri. Ese ko yasohokaga, hari ikirori kindi cyabagaho muri nyuma yabyo? Ikirori. Guhemba byazaga ryari? Hari Kera. Bahuye, bahuye, basohora umwana, habaga igitaramo, barabyinaga. Yego nyine bakabyina, ariko se nyuma yabwo hari ikindi cyahabaga? Ikindi cyabaga. Iyo tuzi gutegereza nyine kuza kubahemba, kwa nyina kose. Barabanzaga bakazana mpore, igikoma cy'umubyeyi. Cy'umubyeyi wabyaye. Iwabo. Wabyaye. Iwabo babarirwaga ko umubyeyi yabyaye, umwana yasohotse, bakabateguza bati: "Uyu munsi tuzabazanira igikoma kikitwa mpore." Ubwo aho ho nta buvanganzo bwagaragaramo, imbyino se, ibihozo se, kwishimira, byabaga ari Byabaga ari imihango igikoma gusa. cy'umubyeyi. Yego, nuko rero bageze igihe cyo kumuhemba, uraza kutwikiriza ku mpundu yatangije. Bageze kumuhemba nyine, bamuzaniraga igikoma cy'ababyeyi. Bakamuha igikoma. Yitwaga inzoga ya mpore. Ya mpore. Ngo bagataha, bikabaho, yaba ari umubyeyi wifite, mu minsi, mu mezi atarenze angahe, bakaza kumuhemba, kuko hari kumutegesha urugori, kumutegesha urugori. Ubwo rero bashakaga ibigage, inzagwa, bafite uko bameze, ibiseke, amata, n'amata ntiyaburaga. Amata ntiyaburaga, akaza.